Ubuzima bwiza. Eri, Karame mujyana. Haramutse neza. Yego yego. Niko. Siko nari nkuyobewe. Eh, Ibi ni ibiki se kandi? Reka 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 reka. Niko. Wahora ni iki se ko iterambere ryanjye ahubwo nabonye ryarivanzemo inguma. Mwana gasani we. Undebere. Aho umuntu ageze niho asanga umusaraba. Nuko nyine. Niko none se hagusanze mu nzu byagenze gute? Wahora ni iki se ahubwo mu babikoze ko harimo n'umuhungu wawe Fisi. Ntabyo wari uzi? Fisi Reka rero yarihannye. n'umuhungu wawe. Reka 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 yihana iki? Hari harimo umuhungu wawe Fisi, harimo akandi kitwa John n'ibindi birara ntazi. Ibirara byinshi cyane. None warabamenye. Narabamenye. Fisi wanjye. Ubundi mujyana hari harimo umuhungu wawe Fisi, nuko nanze kwirirwa nza kubikuregera kubera ko nzi ko yabaswe n'ibiyobyabwenge. Ko Fisi kuko aranzarananiye. Ni Ubu Fisi ni iki? rwose. Waramubonye neza? Ni Fisi na John niko nakubwiye, ndetse n'ibindi birara byinshi. Myiza. Nuko nyine. Pole. Pole ariko Nta kundi. byihorere ndabikurikirana. Nta kibazo. Nzagufashe ihangane. Nta kibazo. Kandi mujyana. urwara ubukira. Yego yego murakoze. Mutesi, nakubwire. Ese ko wahezeyo? Maye reka nta ndi kwitegura hari ahantu ndi gushaka kujya. Karame, Mute harya ngo ugiye he? Mama hari agakanzu nari nadodesheje hari haruguru kwa Cecile nari ngiye kujya kukareba. Ese nyine mute ikintu nari nguhamagariye. Eh, Wansabye imbabazi ndaziguha nk'umubyeyi. Yego mama warakoze cyane ni ukuri. None nanjye bibaye ngombwa ko nzigusaba kuko naraguhemukiye. Ariko nanjye sinjye kubera wowe. Ntabwo nakwakiriye nk'umubyeyi wari ukwiye kwakira umwana wahuye n'ibyago byo guterwa inda akiri muto. Ndabyumva. Kandi noneho n'ibibazo byanjye na Matiyasi muri uru rugo urabizi. None rero umwana wanjye Mutesi, ni ukuri mbabarira, ngusabye imbabazi zikuye ku mutima, ibitutsi byose, ibiryo nagiye nguha nguciragura mu maso, incyuro, ni ukuri mbabarira ntabwo nitwaye neza imbere zawe nk'umubyeyi. Ni ukuri. Mama ni ukuri ndakubabariye pe kandi nakubabariye kera utaranansaba imbabazi kubera ko amakosa ni njye wayakoze. Urakoze mwana wanjye. Nawe urakoze ni ukuri. Yego. Mama noneho rero nari ngufitiye n'indi nkuru nziza. Yego rero nicyo nkunda kwa Matiyasi, bana mpora mu bishya gusa. Mama uzi ko nabonye akazi? Ye? Nabonye akazi muri rwa ruganda ruri iyo ruguru. Mutesi wanjye mu nganda? Mbonye akazi. Ubwo rero mama ikintu ugomba kumfasha, ugomba kujya usigaranira umwana nyine ukamwitaho n'abariya abana bandi. Urumva ibyo nabyanga? Iyo we. Urakoze cyane mama, ni inkuru nziza. Ni mahire ahubwo mwana wa. Kandi ndabikubwira aho nimba iyo ngiye. Baba ugende neza. Yego. Ariko mukakusi mbega amahirwe we. Mana we urakoze cyane. Ari kubona ahantu ukuntu ari heza. Ndabibona ni heza. Hari amafu kabisa, akayaga kameze ukuntu. Uyu munsi tuganira unyereka inseko nziza ukansekera nkabona unyishimiye, ariko nakubwira ko ngukunda ugahita uhindura isura nkakubera iki? Nakubwiye ko ugomba gutegereza mu minsi iri imbere nzaguha igisubizo. Nta n'ubwo wise wijimye. Oya ntabwo nijimye ariko. Mwese ubu nzategereza kuzageza ryari nde muntu uzajya kubaza igisubizo? Umva ni njyewe ugomba kukibaza ariko naguhaye igisubizo ko nzagutegereza nzakubwira mu minsi iri imbere ugategereza. Aha reka ntegereze nta kundi. None se sha Tegereza nta kundi. wazanga nikansura cyangwa nanone none ko ntakoze ubundi Umva wansura. Alex njyewe nubwo ntarakwemerera urukundo ntabwo naza kugusura rwose ibyo ngibyo ntabwo birimo. None se kunsura bisaba urukundo, none se abantu bose bari gusura bivuze ko ari ukubera urukundo. Nese ubwo naza gusura muri ubu buryo mu rugo ntibakuzi, nta muntu umwe wo mu rugo ukuzi, nasaba uruhushya mvuga ko ngiye. Buri munsi unca intege nese ubwo ibyo ngibyo bihuriye he no mu rugo? Wowe uzansura. None se gusura umuntu ukavuga ugasaba uruhushya ukavuga n'ahantu uri kujya nzafata inzira ngende mvuge ngo ndagiye batanakuzi. Sinzi impamvu buri munsi ukomeza kumbabaza kandi ibi bintu bigusabye iminsi. Ntabwo ari ukubabaza ahubwo we tegereza. Baby! Jerry! Hi, babe. Amakuru se? Wiriwe neza? Mfite inkuru iryoshye. Inkuru iryoshye. Uzagira ngo inkuru uragira ngo ihite igenda? Urabizi? Ese ntabwo urayimenya? Mbwira be. Nabonye moto. Nabonye moto ubu ngubu byose byarangiye. Ibyangombwa byayo, ubu ngubu ejo ndatangira akazi. Wow babe, bivuze ko ugiye gutangira akazi. Akazi ejo, utagira ngo ni kera. Nanjye rero nkubwire ukuntu nari Nawe ngufitiye. ufite indi nkuru. Subizi ko nari nasabye akazi. Mfite icyizere 100% ko akazi ngomba kugakora. Hehe se chérie? Subizi ko nari nasabye akazi ko gukora nawe buri Yego. Wakabonye? Icyizere 100% ko ngomba kujya kugakora. Kwa wera jisha noneho ko. Sawa babe. Bivuze ngo ndajya mva ku kazi naho uvuye ku kazi. No. Ndajya nza kugutwara. Babe, ntabwo ariko bimeze. Gusa ikibazo kirimo. Ikibazo kirimo ni uko njye ngomba gukorera kure. Babe. Ni kure. Kikujya kure. None se ko ubizi ko nyine rero gushakisha ubuzima tugomba gukorera urugo. Aka kanya ntibyaba, aka kanya ukorere kure yanjye. Shira ako kazi ko numva birimo imbogamizi. Mbere urashaka kubyanga se? Oya, na akazi ni keza, ariko nanone umuryango imbere. Ese ugiye gukorera kure yanjye? Nese ko wari ubonye akazi nanjye nkabonye, tubihuje hari ikibazo? Nta buryo se bakwimura ugakorera hano hafi? Aka kanya biragoye ko byahita bicamo. Chérie, reka ne kwica amakuru meza tubonye, ariko tubitekerezeho kabiri, sibyo? Ntacyo, turaza kubiganiraho Tubitekerezeho turebe kabiri, kuko urumva ugiye ibyatworoheye. kure yanjye, chérie, niho tukibana. Ntacyo, reka manze nkuzaniye ji cyangwa nkuzanire amazi yo kunywa. Chérie, icyo ushaka cyose kirangwa neza. Okay. Kazi madamu. Kazi nkwakire. Kazi ugiye kujya gukorera kure koko. Rero umugabo wanjye, noneho ahereye uri ntibindeba, noneho none bigomba kukureba. Ibiki se kandi? Ugomba Nizere ko kwirinda. utagiye kongera kumbwira ya magambo yawe mabi. Erega ugomba kwirinda icyitwa umugore muri iki gihe dusanzwe ufite ikibazo cy'ubwandu. Nkamwirinda ntese? Ukirinda kwanduza abana b'abakobwa n'abandi bagore bose kugira ngo iminsi yawe yo kubaho yiyongere. Ntabwo bishoboka, none se ninjye nayiteye? Ese hari Njyewe uwayikuzaniye? nk'uko Diane yanyanduje, nanjye ngomba kwanduza abandi bose. Ubundi narakubwiye agakungu kawe na Diane, none rero icyo ukuyemo, njyewe Ntabwo. naragukatiye, nzarera abana banjye, n'ubundi ibyanjye ibibazo ndabyimenyera. Oya, Ahasigaye niko bimeze nzajya kabisa. ngufasha kumenya uko unywa imiti, naho ibindi byo ntabwo, wapi, ntabwo. Ahubwo reka ngende kumuha ku gasantere bari bampamagaye, ndabona amasaha umugoroba urageze. Hari umuntu uranyemerera agacupa, ariko ntabwo ntibyagenda. Numva nanjye ntabwo ari njye niyanduje, urumva ntabwo wambwira ati ngo nzareke kwanduza abakobwa, ntibishoboka. Ibyawe ni ntibindeba. Ahubwo Ko ubwo sinzi naho ibyo mu naha nijoro. Genda neza, ariko kuko uraza ubaye ntibindeba kweri, sida, icupa, ibintu byose byose, nta na kimwe kimureba cyo mu rugo. Umve, ndi kwimuka, inzu yanjye ngiye kuyikora neza, ngiye nzita ku bana banjye basigaye nyuma, ndi kubyara abanyamakuru n'abaminisitiri bazaza. Ntacyo bitwaye, genda urwane na sida yawe. Baho neza, beho neza, tugire ubuzima bwiza.